Yes, ni muri ka kanya twahariye kureba ibintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe ibintu bitandukanye ariko by'umwihariko wenda kugira ngo mbinjize mu kiganiro hari ibintu byitwa itabi ry'ikoranabuhanga. Ndagira ngo uyu munsi aba ari ryo tuza kuba tuganiraho nk'uko mubibona kuri ekra zanyu hari umuntu ugaragara nk'aho ari akantu afite mu ntoki ndetse yacometse no mu kanwa. Ako ngako nta kindi arimo gukora, arimo arakurura ibyotsi cyangwa se imyuka irimo ariko bakaba babyita mu ndimi z'amahanga vaping. Vaping ni uku kunywa iryo tabi nyine ari nabyo bita electronic cigarette. Ushobora kwibaza uti se rero electronic cigarette ikora ite? Muri aka gakoresho ubona haba hari ahantu hagenewe kujya bateri, iyo bateri itanga ingufu zishyushya utwuma turimo aha ngaha, noneho bigatuma ibimeze nka marikide marikide ashobora kuba arimo icyo ari cyo cyose, ashobora kuba arimo kokayine, ashobora kuba arimo izo za heroine, ashobora kuba arimo za marijuana n'ibindi bigiye bitandukanye. Noneho iyo utwo twuma dufashe ubushyuhe dushyushya ayo marikide, noneho akazamuka ameze nk'imyotsi ariko ajya mu muntu wagacometse wagashyize mu kanwa. Ibyo nibyo bita vaping. Hanyuma uyu munsi rero tukaba tugiye kubirebera hamwe tureba n'icyo abashakashatsi bagaragaje bigiye bitandukanye ndetse tureba n'ingaruka zabyo. Hari inzu y'ubushakashatsi yitwa The New England Journal of Medicine, iyo ngiyo akaba ariyo igenda igira byinshi ivuga kuri iyi vaping. Aha hejuru umutwe w'iyi nkuru bavugaga kuri pathology of vaping associated lung injury cyangwa se indwara zijyanye no kunywa ririya tabi, indwara z'ibihaha zijyanye no kunywa ririya tabi ry'ikoranabuhanga nk'uko twatangiye turibona. Bavuga ko nubwo abantu benshi bagenda babyandika ibintu bigiye bitandukanye ariko izi ndwara mu by'ukuri ntabwo zizwi, ni hano bavuga bati its pathology is poorly understood, ntabwo byumvikana neza, ntabwo abantu hanze aha bavizi, ntabwo babisobanukiwe. Aho bakoze ubushakashatsi bakabona yuko hari ndetse by'umwihariko atari ukuvuga ngo nukunywa iryo tabi gusa, ahubwo by'umwihariko abantu banywa itabi muri ubwo buryo bakoresheje vaping, akaba hari ukuntu bigenda bihura neza neza n'ibibazo bagenda bahura nabyo cyane cyane ku bijyanye n'ibihaha byabo nk'uko bigenda bigaragara. Aha bavuze yuko bafashe nibura utunyama tuvuye ku bihaha by'abantu 17, muri bo bari 13 bari abagabo, hanyuma ubwo ni ukuvuga ko bane basigaye ari bo bari abagore, bose bari bafite amateka yo kuba barigeze gukoresha ririya tabi rya elektronike cyangwa se barigeze gukoresha buriya buryo bwa vaping. Muri bo 71% bavapingaga cyangwa se banywaga icyo bise marijuana ndetse n'ibindi biyobyabwenge bita cannabis. Hanyuma and were clinically suspected to have vaping associated lung injuries, bagakekwaho ko bashobora kuba bafite ibibazo mu bihaha bishobora kuba bifitanye isano rya bugufi na kuriya kunywa itabi bakoresheje ikoranabuhanga.
ibyavuye mu bushakashatsi basobanuye yuko 11 muri bariya 17 basanze neza neza indwara bafite mu bihaha zihuye cyangwa se zijyanye no kuba barigeze gukoresha buriya buryo bwo kunywa itabi ry'ikoranabuhanga, naho 6 basigaye bo ntabwo byemejwe niba koko bihura nabyo cyangwa se atari byo, ari indwara zifite mu bihaha zakomotse ku bindi cyangwa se zaba zifitanye isano rya bugufi n'iyo vaping. Ku bundi bushakashatsi bwakorewe muri kaminuza ya Wisconsin muri leta ya Illinois hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika, babonye ko basobanuye yuko the case patient presented with similar clinical characteristics and although the features of e-cigarette use that were responsible for injury have not been identified, this cluster of illness represents an emerging clinic syndrome or syndromes. Ni ukuvuga nubwo ibigaragaza neza yuko ririya tabi ikoreshwa rya ririya tabi ry'ikoranabuhanga rishobora kuba rifitanye isano n'indwara z'ibihaha bitari byagaragara neza cyangwa se ubushakashatsi butari bwashyira ahagaragara ibyemeza neza 100% yuko ibitera ziriya ndwara zo mu bihaha bituruka kuri ririya tabi ry'ikoranabuhanga. Izi ndwara nyinshi zigenda ziza ndetse n'uruhurirane rw'indwara zigenda ziza cyane cyane izo mu bihaha zifite biremezwa n'abahanga ko zifite isano ya bugufi ndetse ko bishobora kuzatuma habaho n'izindi zigenda ziza uko iminsi igende iza abantu bakomeza gukoresha itabi ry'ikoranabuhanga. So bagasaba bagatanga umuburo bavuga bati additional work is needed to characterize the pathophysiology and to identify the definitive causes. Ni ukuvuga akandi kazi kenshi, haracyari akazi kenshi gakenewe kugira ngo babashe kumenya mu by'ukuri izo ndwara zo mu bihaha aho ziba zavuye n'ikiba cyaziteye, atari gukekeranya ko yaba ari vaping kuko hari n'ibindi byinshi bishobora kuba byatera umuntu akagira ibibazo cyane cyane mu myanya y'ubuhumekero harimo n'ibihaha. Murakoze rero, inkuru zo ziba ari ndende cyane ariko namwe mushobora kuba mwakwisomera, ushobora kujya kuri computer yawe cyangwa se kuri telefoni uka navigating cyangwa se ugashakashaka iki kitangazamakuru cya medicine iyo bita The New England Journal of Medicine. Bafite byinshi cyane bashobora kuba bakubwira ugasobanukirwa ndetse byinshi kurushaho. Ikindi ntareka kubabwira nuko ubushakashatsi bwose twavuzeho uyu munsi ntabwo ari ibintu bya kera cyane, ni ibintu by'ubu, ni ibintu byo muri 2019 mu mezi 2 cyangwa 3 ahise gusa. Ubwo rero nahange nahawe kuba ugomba gufata iya mbere mu kurinda ubuzima bwawe, ubuzima bw'abanyarwanda, ubuzima twese tugomba kubungabunga kugira ngo dukomeze kubaho. Murakoze rero, murakarama, mugire ishya n'ihirwe naho utaha.